Massisi ni Rwanda nibyo dupfa n'abanyekongo jyewe navukiye Massisi kandi narababwiye ngo tuzabiharanira kugeza igihe tuzabibonera ariko nakuriye Rwanda. Naririmbye neza indirimbo mwaririmbye mbere ngo amahoro. Amahoro sari. Niba mushaka kubimenya mujye musoma ibyo muri Kongo. Imyaka 60 ntiyigeze igera amahoro. Bahora baririmba amabuye y'agaciro bamariye iki? Idorari imwe yigeze kugurana ibi miliyoni 65. Uriya yigeze kujya kugura isukari ayigura miliyari imwe na miliyoni sinzi zingahe. Twari dufite inoti imwe ya miliyoni 5 ariko bafite amabuye y'iki? Hari uwakoze wavuze ngo Imana igeze hejuru ya Kongo byose yabijugunye aho ngaho ngo Petero ararakara ati sugize ibikima ngo wowe ntago wumva ibyo nkora ngo mbahaye amabuye y'agaciro abandi nzabaha ubwenge bazajya baza kubitwara. Umuntu w'inyuma asaze ariko imbere abe mushya. Amahoro Ukraine narasha arega n'intambara y'isi yose natwe byatugezeho. Amahoro ariko utayata nayabura tuyabuzwa n'iki? Ibyo dukwiye kwibaza ariko ntabwo ari bwo butumwa ndavuga ubutumwa bwo gucyura igihe kusa ikivi kimwe gutangira ikindi.